singe kinankora. Wewe zanyagu. Fantastic. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Birthday to you. Sikutari kumfasha kurimba mama. Reka bro, nje ndirimbira kahunga nibibaho reka. Sheri, umumura. Nijya musore uzi kwideburi. Wala ko muzana akano ko gukata. Zibasa. Uri mukobwa mwiza ro gukatira kahunga kuri anniversary. Yegora. Ariko ibi bikorwa byigishira iki? Urukera bwamindi unyamurenge sigara rya kahunga saa 6 nimugoroba. Ata musasa nyabiri kumeza bon appétit. Chichati. God have mercy. Muri iki gitondo byutse n'uragura igiceri cy'ijana. Ubu bivuze ko ari n'amahirwe yo gutoragura miliyoni. Reka ye. Kasongo yeye. Mombali nanga. Kasongo mbona wewe. Songa libala. Oh yeye. Akosepedi kutamubwira. Ambwiye iki? Ese Alice, ubona utari kudusebya? Nkagutubwo. Yemba muri ramutipe mutaberanye pe. Ushatse wamureka. Ese nabitekerezeho pe. Baza ko uyu munsi wagize isabukuru nanaguhamagara ngakubaze ngo umeze ute. Ariko nge ndamukunda ntacyo ntwaye wenda mukanya aramamagara. Yewe, naguhamagara se bwarakumarira iki nuko kubwira bya bigambo byanyu tumenyereye. Reka ye nakugira ni kuri muhungu wamureka. Azagira ikintu akumarira se we atakimariye. Rere guri ya muhungu ndamukunda. Mu bukene bwe ndamukunda rwose. Aho basa Alice. Gerageza umuhamagare turebe ko hari icyo yakumarira. Muhamagare kandi nzi ko n'ubundi ayo mafaranga ntayafite. Bwose bwakumariye icyo yamuhamagare wumva icyo akubwira. Mpfe kumuhamagara ndebe ko mwishimye. Sheri bimeze gute? Isaha umutima wanjye. Ese wibuka ya anniversary? Byandise. Yesu we Sheri ntabwo wibuka ya anniversary yanjye. Bose yanjye urayibuka. Cyane rwose usko numizirikana. Hari gihe ushize yanjye ba warayizirikanye. Wapi be cyagiye nayo nabyibagiwe. Sawa rero nicyo gihe nanjye ngore ko twibagirwa. Umwibagirwe. Ariko uyu mukobwa ara. Sheri, iyi message iri kumbwira ngo nkwibagirwe nimeze gute? Erega Sheri ntabwo ari uko wakuvugana nawe. Ubu ndi ku mupaka bari kunyaka ibyangombwa. Reka mbwire sata. Reka mbwire nuza we. Reka mbwire. Ariko ujye ubaseri. Ase kuri nk'ubyo byo bituma n'abaseri. Usanga suri seri. Cyane. Abahungu bari karume nkanjye baboneka hake. Sha, byo baboneka hake cyangwa akaba ari nawe wenyine. Ase kutangiye kurenga ku mategeko. Bijyanye n'iki? Jye bakundanye. Kandi ubu twatandukanye. Wowe nandese. Uribeshye ibyo bintu ntibishoboka. Anniversary yanjye nitaba neza ko ibyo biri bubehora. Ase ubundi ugira ababyeyi. Bayigukoreshereje se. Niba se ejo nzajya kuraza. Noneho utangiye kwicuruza. Ariko umenye ko isabukuru yanjye nitagenda neza nazagusura. Okay. Tubira abantu benshi cyane. Uyu munsi araba ibirori bidasanzwe. Uzahora wibuka ubuzima bwawe bwose. Reka ye aho ho nzagusura kandi nzagusura nambaye akabutura. Noneho akarusho kanitira mu cyumba. Sawa sawa. Irabira yese. Sheri aho ushaka hose ndahemera. Sheri ntabwo ufite aho bibera. Yego. Okay. None se baby ko wantu naho ufite. Yego urahashaka. Sunshaka se. Nta kibazo baby. Ndashaka. Nta kibazo Sheri. Menye ko biri bube saa 9. Okay. Nta kibazo kandi kuwahirika. Sheri witeho ndagukunda. My lord. Why? I wonder.
Motara mwana, ibintu ni ibisazi, ibintu byambanye kizi byafu. wabaye iki se bro, wabaye iki? Tuzi wa mukobwa dukundana. Mbese utamuzi ko mukundana se umupostinga yakwanze se? Wapi, aho kubisa nkaho bimunze. Wamwiyorese kandi umukaritasi. Nta mpamvu yo kwiruka hejuru y'ijipo man bro. Sha Motara mwana tuza, mwana ijipo niruka inyuma ngenda yize. Nyamara ARNO nta kiza cy'amajipo. Ngomba gukizwa natwe ukadusanga mu gakiza. Sha ibyo gutuza abo byihore. Rero Motara rero, njye ura mukobwa nshaka kumugarura. Urukundo rwanjye. Ariko yagize anniversaire. Iki kibazo kimwe. Ikihe kibazo se? Anniversaire itari yawe igiye kugushisha mu mutwe. Sha hashyushye kera mwana reka nkubwire ubu. Motara rero. Umukobwa ashaka kumukoreshereza anniversaire. Kandi ntabwo mfite amenye mukoreshereza kandi n'amafaranga mfite. Ko nanjye nta mafaranga afite ndagufasha iki walahi. Ni Motara ndabyumva wowe ntabwo wayanyima uri intege. Ariko nzi ikintu ndi kugushakaho. Basi niza hano hantu muri iki kibuga cy'iwanyu ari ibere. Ariko ARNO nabidanje urabizi ntacyo nakwima. Ariko se anniversaire nayikoresha nabicira. Ya ibyo byihorere man. Byo hubwo giye kugenda ma ndabura amaniga urumva vuga ko nawe ustinze ahantu muri party yatangiye nyine tu. Wowe urabona tukugezeho mu kanya gasakindi. Okay nari. Sana ari musaza. Wowe tutu. Wowe mama kare kuza. Meze gute musaza? Ni fresh nari. Ubu siko nshaka kugutumira ahantu hadanje haki. Ukoze ariko ntabwo biri bukunde. Ni gute bidakunda? Uzi ikirori njye kugutumiramo? Ntacyo nzi ariko uko biri kose ntacyo nshaka kuzamo. Uzi icyo kirori? Kirimo ibiryo bya danje byinshi cyane. Ibiryo bya danje. Ibyo ni uguta umwanya. Kose patro. Wowe man. Niba hari ikindi kintu bita ikimatsuro. Guturuka Uganda. Mansuru. Ikimatsuro nyine cya danje. Handi abarimo. Byabinye bishekera nk'amazi. Kose no gupfa kuza. Ni amafaranga patro. Okay, werekana igendera ubwo ntabwo. Umva ariko bazaza. Ukatwe n'iki? Bize bitari. Nose umubwira amafaranga. Nangahe? Ni 25. Kanga ndayarare. Umva ariko. Nakuje kwiruka. Nyine wowe uramwishimiye. Umatsuza. Uranamutahana. Don't worry. Momo yawe. 8 kabiri. 5 kane 8. Namazina ARNO. Ya. Wese kirabira. Wowe. Ata nimero yanjye usukuma magana kwa kishe. Nari mufate 07 wowe urasundisha uramwishimiye. Nihe kirabira hese ubu. Rero hebo ndi kuri kaparega cyane. Munsi yawe. Yewe ntabwo nari. Salama pe. Ndabona utishimye kandi ufite ikintu cyose kigoretse kitishimye. Muri aka kanya ni icupa se. None icupa niryo ritanga ibyishimo gusa. Yego. Cyane usomanye nacyo. Abagore ni ikintu cyo kwangana nako. Nuko numva kugutumira bigiye kungora. Ahubwo wowe byakugoye nkikubona. Ubwo wikomereza inzira yawe. Sha patro, ikomereze kuko njye nagiye kugutumira ahantu ari bubere ikimatsuro cya danje kabisa. Reka ye. Ntumbwire gato. Ikimatsuro. Guturuka Uganda. Aravuze ngo anayifombeje guturuka Uganda. Ikimatsuro handi bo babigirisha imyo. Ziba zishagashagaje kuva Kampala. Se kumva turi gahunda ibintu bikibanyarwanda. Ariko sha kubera iki mwakuze mukiri bato. Ubwo buriya ibyo ngibyo twabikoraga mbi. None ubu mbese ariko sha nakibazo ndabyibutse. Numira nari. Ariko ntago ari gukeka gusa. Nta mafaranga. Yebaye. Motherfucker. Ariko ibyo singiye. Ngiye kubwira iki si nyine si wombwiye iki. Nyine nta mafaranga. Ngo tuyakubwira nakubwiye. Kwari bintu umva rero iki kimatsuro kukizamo ni 30. Ariko Uzi ibyo 30 uri kuvuga. Bivuyemo agafuka k'umuceri k'umutanzania. Xavier tuzi. Iyo ndase ntago ari iva Kampala. Byose biri guturuka hanze. Reka sha musore. Ayo mafaranga nayo naguha. Ariko fiye umva magari iki. Iyo bino bintu by'iki kimatsuro. Yagashwingi. Birumvikana biri kugaragara. Ariko nukurebera inyuma. turi kucumba Oya. Yenge ndi kukubwira. Ndiko byumva. Kiramara ku matsuro. Icyo byishimiye muri ibi byose nkwaretse. Uri kwibona? Uragitanga giko. Umuswe Umuswe bagiye urawuzi.
ibyo ndabyumva neza. Narigize ninga bya bindi byo kurebera igihugu kure bya Mose utarakigiramo. None kuva ndakigiramo amafaranga ndatanga rwose nta kibazo. Can it happen? I can't accept that. Ngakiri kinankora. Kaweri zanyago. Fantastic. nshuti bavandimwe mwakoze kuba mwitabiriye ni ibintu by'agaciro cyane. Uyu mubona rero ni sheri wanjye, so cyaduteranyirije aha ngaha rero ni ukwizihiza isabukuru y'amavuko yiwe. Ko mutangaje mugabanye isagaranga tujye no kubakira ubu. No, iki gikaritasi n'iki gikaritasi nta kintu batanze. Tubisimbuke. Can it happen? Arno Spadipe we kufite amagambo menshi tubona gutera icyuma uri kwangisha abaturage leta. 30 umuntu yaguhaye wisema kujya Spadipe ngiye kuguhuriza polisi. Ariko ngo polisi ibindi 30 usara kuntu yaje nzanga wabyenye cyane tubivuga sha nata ibyo mu bitindo ibyise biracyari imbere bebe wanjye ikamamagara umuntu warugiye kuzana keke fikati umutwe enjoy. Halo imeze gute boss njye wamukire mugenzi wawe onda ukoresheje cyo 80. Bijewe ahubwo se ugeze ko twe tugeze mu mwanya ukata keke nyine ndi kukubaza ugeze. Hello Onguti That is a Njye rero kwabimbwiye Kasongo mukozi manuka ngo cece nari buzane mukozi manuka Kasongo mbona wewe njye ugomba kuza tukakatira cece usitaba maze usheri wanye ndamukatira Nesa runo bigenza bite? umuntu namutumye cece yumbisha none ngakozi manuka Saruno wagiye ureka kubeshya ntiwari umaze kuvuga 80. ubwo nyine ariko akoze imanuka ngo cece kirabuze. Ese ubwo sheri wawe biragenda bite? Sheri ntugire ikibazo genda umwana w'umusingakazi ntabwo njya mbura uburyo mbigenza kanze nkwereke turayikata. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you. Turi kumfasha kurimba mwana. Reka bro, ngiye ndirimbira kahonga nibibaho reka. Sheri humura ujya musore uzi kwidebura abona ko muzana akana ko gukata Zibasa. Uyu mukobwa mwiza ro gukatira kahonga kuri anniversary. Ariko ibi bikorwa byigishira iki urukera bwamindi unyamurenge sigara rya kahonga saa 6 n'umugoroba ata musasa nyabiri kumeza bon appetit mu mazi. Turashize none.